Inshuti za radiyo turijurana n'ibiganiro byacu ku muco n'amateka y'u Rwanda. Iki ni cya kiganiro cyacu cyerekeranye n'amateka y'u Rwanda, nk'uko nari nabibasezeranije mu kiganiro giheruka. Rero nkaba ngiye kugaruka ku buryo bw'isesengura kuri bimwe mu byatangajwe na komisiyo y'umuryango w'abibumbye yasuye u Rwanda mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itanu na karindwi. Iyi raporo twari twabonye ubushize, nababwiye ko kuri jyewe ari raporo ikomeye cyane. Umuntu yashyize mu kigero, sinzi niba mubyibuka neza, batabyibuka bazarebe kuri raporo ku biganiro twakoze mbere. Hari raporo ya mbere twabonye yo mu gihumbi kimwe magana cyenda makumyabiri na gatanu yatubwiraga ko u Rwanda rwari ruhagaze ku itariki ya 31 Ukuboza mu gihumbi kimwe magana cyenda makumyabiri na kane. Muri iyo raporo niho twabonyemo uko aho Ububiligi bwemeye ko buzahagararira umuryango w'abibumbye, akaba ari naho twahereye tugaragaza imibare yo mu nzego zose yari igize Abanyarwanda n'Abarundi. Hanyuma muri iyo raporo kandi nibwo twabonye ko hari ikosa mu mivugire tugomba gukosora, ku bavuga yuko u Rwanda n'u Burundi byakolonijwe n'Ububiligi. Ntabwo ari byo, kuko Ububiligi nyuma y'irangira ry'intambara ya mbere y'isi, u Rwanda, intara y'u Rwanda n'u Burundi yari igize ikitwaga Afurika ndage y'Iburasirazuba yagabanyijwemo kabiri. Tanganyika iragizwa Ubwongereza, hanyuma u Rwanda n'u Burundi byo biragizwa Ububiligi n'umuryango w'abibumbye. Muri make rero twe twabonye ko umuryango w'abibumbye ari wo wayoboraga ibyo bihugu byatswe Ubudage n'ibihugu byari byaratsindiwe hamwe. Ububiligi bwo bukaba gusa bwari igihugu cyashinzwe indagizo. Ubwo rero iyo raporo yo mu gihumbi kimwe magana cyenda makumyabiri na gatanu ni raporo ikomeye, kuko niyo ya mbere tubonamo imibare y'Abanyarwanda uko bangana, umubare w'inka, umubare w'ibyo abantu basora, ndetse n'uko igihugu kizayoborwa muri rusange. Hanyuma indi raporo ikomeye cyane twari twabonye no muri 1954, ariko mbere yuko nyigeraho nagira ngo mvuge kuri raporo yo mu 1933 yavuga ku byerekeranye n'ibyabaye muri 1931. Twibukiranye ko mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo itatu na rimwe aribwo umwami Musinga anyagwa n'ubutegetsi bw'Ububiligi. Icyo nacyo ni ikintu gikomeye cyane mu mateka y'u Rwanda, kuko hari abantu bibeshya bibwira yuko abami b'u Rwanda cyane cyane kuva kuri Musinga, kuva nyina wa Musinga Kanjogera Nyirayuhi yakwakira idarapo ry'Ubudage, agahabwa n'ibaruwa n'umusirikare witwaga Ramsay, amubwira ko Ubudage buzategeka u Rwanda nyuma y'amasezerano yabereye i Berlin kuva mu kwezi kwa 11 umwaka w'igihumbi kimwe magana inani mirongo inani na kane kugera mu kwezi kwa kabiri mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na gatanu. Ayo masezerano akaba yarashyiragaho ibyo nakwita ni nk'amabwiriza cyangwa se amasezerano y'uburyo ibihugu by'i Burayi akenshi, ni ukuvuga Ubudage, Ububiligi, Ubufaransa, Ubwongereza, Ubutaliyani n'ibindi bizagabana Afurika. U Rwanda rero rwari rwagiye mu cyitwaga icyo gihe mu Kidage Deutsche Africa, ni ukuvuga l'Afrique orientale allemande, mu Kinyarwanda bikaba Afurika ndage y'Iburasirazuba. Ikaba yarigizweho na Tanganyika bayitiriye kiriya kiyaga cya Tanganyika kiri Burundi. Hanyuma hakaba n'intara imwe ya Rwanda Urundi. Icyo gihe Kanjogera wayoboreraga umuhungu we Musinga ukiri muto, nyuma ya kudeta yari yabereye ku Rucunshu, igahitana wari wasimbuye Kigeli wa kane Rwabugiri ari we Mibambwe.
icyo gihe rero Kanjogera yemeye ubutegetsi bw'Abadage. Abadage rero bo icyabashishikaje ntabwo babashije kuyobora u Rwanda cyane kuko bagize ingorane kuko Abarundi barabarwanyije cyane bataye igihe i Burundi, ku buryo Richard Kandt wageze mu Rwanda bwa mbere hageze mu mwaka w'1907 atangira gushinga Kigali. Ngira ngo murabizi mwese yuko Kigali bivuga ko yashinzwe mu buryo bwemewe n'amategeko mu 1908. Rezida wa mbere w'Umudage wayiyoboye akaba yari Richard Kandt. Urumva rero ko ikindi nuko Abadage bageze mu Rwanda, imipaka y'intara yabo no kuvuga Afurika ndage y'Iburasirazuba ntabwo cyane cyane aho bahanaga imbibi n'Ubwongereza no kuvuga hagana ku birunga mu majyaruguru, bagahana imbibi n'Ububirigi ku ikiyaga cya Tanganyika ndetse no ku kiyaga cya Kivu iburengerazuba. Iyo mipaka ntiyari izwi neza. Baje rero kugirana amasezerano yabaye mu 1910. Murumva ko ari imyaka 2 nyuma y'ishingwa rya Kigali. Ni mu myaka 4 gusa mbere y'imyaka 4 kugira ngo intambara ya mbere yistangire ku itariki ya 28 z'ukwezi kwa gatandatu mu 1914. mu byiswe mu mateka abantu bose bazi l'attentat de Sarajevo. Icyo gihe rero murumva ko Abadage bakigera mu Rwanda batangira kumenya Abanyarwanda, batangira gushaka gushinga umurwa mukuru wabo, batangira gushaka kugira ngo batere borne z'imipaka. Hanyuma haza kuvuka n'ikindi kibazo kuko Abongereza bashatse bari bafite umushinga wo kuzashinga gari ya moshi iva i Cape Town ikagera i Cairo mu Misiri. Icyo gihe rero ngo yagomba kunyura mu Gisaka, biba ngombwa yuko bagirana amasezerano. Ibyo tuzayibona nyuma. Amasezerano n'Ababiligi tuzayibona nyuma. Ababiligi bakaza gutanga igice cy'Igisaka, nyuma kikaza kugaruka kuko no mushinga ntawe wigeze ubaho. Abadage rero bo bari bishimiye cyane u Rwanda n'u Burundi kuko bavuga ko ari ahantu hatuye abantu benshi, mu gihe utundi turere barafite nka Tanganyika nta bantu benshi bari bahari. Bakaba barihutiye gukora umushinga wa gari ya moshi yagomba kuzikagera gusumbura na Kigali kugira ngo ayo maboko yari mu Rwanda no mu Burundi azabashe kujya gukora muri Tanganyika n'ahandi. Murumva rero ko mu 1908 mu gihe kitageze ku myaka 4 intambara ya mbere y'isi itangira. Abadage bagenda nta kintu mu by'ukuri ubona bakoze mu Rwanda. Mu 1931 rero nibwo Ububirigi bwafashe icyemezo cyo kwirukana Musinga, bumwirukana nk'umukozi wabwo. Hari abo byatangaje cyane, ariko Musinga yari umukozi w'Ababiligi. Bishatse kuvuga yuko umukozi w'Ababiligi mu rwego mu masezerano Ababiligi bari barahawe. Ibyo rero bikavuga ko sinzi niba mubyuka neza, twabigarutse hari ikiganiro twabikozeho. Intambara ya mbere y'isi irangiye mu migambi mu ngingo mu masezerano yo ku itariki ya 28 Kamena mu 1919, ingingo ya 22 ivuga neza uko iminyago yatswe Ubudage n'ibihugu byafatanyije nabwo cyane Ubutaliyani n'Ubuyapani izayoborwa. Muri ibyo rero bavuga ko hazashyirwaho uburyo bwo kuraga ibyo bihugu, bwo kuragiza ibyo bihugu bitaga ko bifite civilisation, mbese byasirimutse, bikaba bifite n'ubushobozi. Hanyuma bikazaba bifite inshingano yo kuzageza ibyo bihugu nabwo ku busirimuke, no kuvuga kugera ku muco. Abanyaburayi bavuga ko abantu barasirimutse no bwa civilisation, bashaka kuvuga yuko ari idini rya Gikristu, Abaporusi cyangwa se Abagatulika, kwigisha gusoma no kwandika, guca imico mu by'ukuri ya kinyamaswa. Bo babonaga nk'imico ya kinyamaswa. Hanyuma rero ibyo bihugu byose byaciyemo ibice bitatu. Hari igice cya A, no kuvuga ibihugu byari bisanzwe byabasha kwiyobora. Ibyo n'ibihugu byari bigize empire ya Turkiya. Hakaba mu Afurika y'Amajyaruguru, hakaza ibihugu nka Turkiya y'ubu ngubu, hakaza ibihugu nka za Iraq, hakaza ibihugu nka
nka Palestina, hakaza n'ibihugu byo mu ibyo ngibyo rero bavuga ko ari ukubireberera gusa ubundi byo bishobora kwiyobora. Hakaza noneho ibihugu byo mu gice cya B. Ibihugu byo mu gice cya B ni nacyo cyarimo u Rwanda, ni ukuvuga ibihugu mbese bavuga ko biri inyuma cyane mu muco, byagomba kubanza bikarerwa bikigishwa. Hakaza rero n'ibihugu byo mu gice cya C, ni ukuvuga uturwa duto cyane turi kure ya mu nyanja za Pasifika cyane cyane. Ibyo rero ni ku bice byaciwe. U Rwanda rwari mu gice cya B. Hanyuma rero tugeze mu yindi raporo ikomeye cyane ni mu 1954, nkaba nagira ngo turaza kubisubiramo mu kanya gato, ariko nagira ngo mbibutse ko muri raporo twabonye habaye raporo nyinshi. Hanyuma uyu munsi rero nkaba ngiye kugaruka neza ku byerekeranye n'ibyo twabonye muri raporo muri iyi raporo y'1957 ikiswe manifeste y'abahutu, tukabona n'indi dokima yiswe mise au point yari iy'inama y'igihugu y'u Rwanda, Conseil supérieur du pays. Kugira ngo byumvikane neza, mu miyoborere y'Ububiligi hariho urwego rushinzwe kuyobora abenegihugu aribyo bita l'administration indigène, hakaba n'urwego rushinzwe kuyobora abazungu, ni ukuvuga abandi batari abirabura. Muri izo nzego rero u Rwanda n'u Burundi byayoborwaga n'umuguverineri general wari uwa Congo Belge na Rwanda Burundi, akaba yari yungirijwe n'umuvisi guverineri w'intara ya Rwanda Burundi, kuko u Rwanda n'u Burundi byari igihugu kimwe, byari intara imwe. Noneho ku rwego rwa guverineri nyuma haza kuzaho umuresident w'u Rwanda ubwabyo. Ku rwego rwa guverineri visi guverineri wa Rwanda Burundi habaga hari icyo bitaga Conseil General, niko byarangiye byitwa, ni ukuvuga abantu bake b'abenegihugu, cyane cyane abami babiri, uw'u Burundi n'uw'u Rwanda, n'abandi bantu umuvisi guverineri general yihitiragamo kugisha inama. Byari nko kumugisha inama, ni nk'inama ngishwanama ku rwego rwa visi guverineri general ya Rwanda Burundi. Munsi rero ku rwego rwa buri gihugu, ibyo twebwe twita ibihugu Ababiligi n'Abadage batigeze babona nk'ibihugu, ni ukuvuga ku Rwanda no mu Burundi, habaga icyo bita inama nkuru y'igihugu, ariyo bitaga Conseil supérieur du pays, ikabaho mu Rwanda, ikabaho n'i Burundi. Icyo gihe noneho ikajyamo abenegihugu, cyane cyane nko mu Rwanda abenshi bari abashefu, ndaza kubereka bari bayigize. Hanyuma rero ubwo hakaza ibyo bita amashefri, amasushefri, nuko n'imisozi rero. Nkaba nagira ngo rero nibukiranye namwe neza iyi raporo icyayigenzaga, nitumara kubyibukiranya hanyuma mbereke neza ibyerekeranye n'ira manifeste y'abahutu ndetse na ya mise au point y'inama nkuru y'igihugu y'u Rwanda. Mbere na mbere yo gutangira ikiganiro ariko nagira ngo rwose mbanze kugira ngo mbabwire ko uyu munsi nejejwe n'iki kiganiro ngiye gukora, kuko aho ngeze ubu ngubu navuga yuko muri ubu bushakashatsi bwanjye natangiye ari nko sukusa ikivi, ahubwo ni uko umuntu agereranije n'ibikorwa mu buhinzi. Iyo umuntu agiza amatsiko cyane cyane muri ibintu by'ubushakashatsi bw'amateka, ugomba gutema ishyamba, wamara gutema ishyamba ugatangira ugatabira, wamara gutabira ugakuramo urwiri, wamara gukuramo urwiri ugatangira ugashaka uburyo watangira gutera imbuto za mbere. Iki kiganiro rero ni muri urwo rwego, ni ukuvuga mu byo maze kugeraho. Iki navuga ko ari igice cya mbere mu byerekeranye n'amateka y'u Rwanda, kuko hari ibintu byinshi nagezeho, nkaba nagira ngo mbanze nsubire inyuma mbereke uburyo byatangiye. Ubushakashatsi ku mateka n'umuco by'u Rwanda bwatangijwe n'amatsiko, kimwe na buri munyarwanda wese uciye akenge wumva ibivugwa ku maradiyo n'ibitangazamakuru bitandukanye,
agasoma ibinyamakuru n'ibitabo bitandukanye, akabona cyangwa kumva amarorerwa n'intambara byaranze umuryango nyarwanda, akumva uruhare ruhabwa amoko Hutu Tutsi. Nagize amatsiko yo kubishakira imvo n'imvano. Inzira ariko z'ubushakashatsi ntabwo ziba zoroshye bitewe n'aho umuntu aherereye n'ubushobozi afite n'indi bintu biba byaranditswemo. Inzira rero nanyuzemo, nabanje kumva ibivugwa kandi bitandukanye ku maradiyo n'imbuga nkoranyambaga. Nasubiye mu mateka y'u Rwanda nk'uko yanditswe na Musenyeri Alexis Kagame, nasomye n'ibindi bitabo by'abanyamahanga, twavuga nk'Ababiligi, Abafaransa n'Abanyarwanda banditse cyangwa bagakora ubushakashatsi ku mateka y'u Rwanda. Nasomye n'ibyanditswe n'Abanyarwanda benshi. Uko nagendaga nsubira muri izi nyandiko niko amatsiko n'ibibazo nibazaga mbere byarushagaho kwiyongera. Mpitamo guhindura inzira, mpitamo guhindura uburyo. Aho kubika umutwe mu bibazo by'Abanyarwanda n'amateka yacu, mpitamo gusubira inyuma, ngaca ruhinga nyuma, ngahera iw'abandi, nkajya kureba icyo abandi batuvugaho, icyo abatumenye imbere batuvugaho cyangwa se ababayeho muri icyo gihe. Nuko nageze ku mateka y'i Burayi, nsubira mu mateka y'Abanyaburayi cyane abadukolonije nk'Ubudage n'Ububiligi, niga uburyo ubucakara bwageze muri Afurika. Ngeze ku bukoloni ninjira mu bubiko bw'inyandiko z'umuryango w'abibumbye. Mu kwiga no gusuzuma amateka y'u Rwanda mpisemo ubu buryo bukurikira. Uburyo bwa mbere nahisemo bwo kwiga amateka y'u Rwanda ni uvuga iyo ngeze ku kibazo ntabonera igisubizo cyanditse, mpitamo guhita ngereranya amateka y'u Rwanda n'ay'isi, nkagereranya amateka y'u Rwanda na Afurika muri icyo gihe ndimo niga, nkagereranya cyane cyane amateka y'u Rwanda n'ay'igihugu mpanga y'u Rwanda aricyo Uburundi cyangwa se Urundi Rwanda. Amateka y'u Rwanda n'Uburundi afite byinshi ahuriyeho ku buryo hari ibibazo byinshi asubiza ku mateka y'u Rwanda. Amateka ya Afurika nayo asubiza ibibazo byinshi duhuriyeho n'Abanyafurika bose. Amateka y'Abanyaburayi bakolonije isi yose bayihinduye, bahinduye amateka y'isi. Kwiga amateka yabo nuko bitwaye cyangwa bitwara cyangwa batekereza iwabo, uko bitwaye muri Amerika zombi, uko bitwaye muri Aziya no muri Pasifika, bisubiza ibibazo byinshi kuri Afurika no ku Rwanda by'umwihariko. Afurika si yo yonyine yakolonijwe, u Rwanda si rwo rwonyine rwakolonijwe. Duhuje amateka menshi n'abandi Banyafurika, cyane cyane abo duturanye ndetse n'abo tudaturanye. Ubundi buryo bwa kabiri rero nahisemo gukoresha muri ubushakashatsi ni ububiko bw'inyandiko z'umuryango w'abibumbye nyuma y'intambara ya mbere y'isi wiswe Société des Nations cyangwa se League of Nations, wabayeho kuva intambara ya mbere y'isi yarangira kugera mu mwaka w'igihumbi kimwe, intambara ya kabiri y'isi irangiye mu 1946, hanyuma ikaza guhinduka ikitwa Organisation des Nations Unies kuva mu 1986 kugeza ubu. Nyuma yo gusanga amateka yanditswe n'Abanyarwanda n'inshuti zabo arangwa n'amarangamutima, ari amateka ya bamwe na bamwe y'ubutegetsi ubu n'ubu, akenshi agaya cyangwa arataba n'aba, nahisemo gushaka ahandi nakura inyandiko zivuga ku Rwanda zikongera ibyo Abanyarwanda n'inshuti zabo biyandikiye. Biba amahire nibutse ko u Rwanda nako intara ya Rwanda Urundi yayobowe n'umuryango w'abibumbye kuva ku itariki ya 28 Kamena 1919 mu ngingo ya 22 hasinywa amasezerano y'i Versailles ahagarika intambara ya mbere y'isi. Intara ya Rwanda Urundi itandukanywa na Tanganyika, iragizwe Ububiligi n'umuryango w'abibumbye basinyana amasezerano yanditse. Muri ayo masezerano Ububiligi bwari bufite inshingano zizwi kandi zanditswe, bwiyemeza kuzajya butanga raporo ya buri mwaka,
bwemera kugenzurwa nk'uko Ubufaransa, Ubutaliyani, Ubwongereza, Afurika y'Epfo, Ubuyapani, Australia kimwe n'ibindi bihugu byemeye indagizo byabigenzaga. Byaba ngombwa umuryango w'abibumbye ugasesa amasezerano. Ubu twandika iyi nkuru, dore urutonde rwa raporo z'umuryango w'abibumbye tumaze gusoma. Ntabwo nakwirwa mbibereka, ni ukuvuga ngo zino raporo zose nk'uko nabibabwiye ziri muri nzazibashyirira kuri blog yanjye. Zimwe zarangije kugeraho, ubwo izina rya blog yanjye muraza kuribona hasi, hanyuma mwe mwagiye mwe namwazirebera. Zikurikiranye ziturutse kuva mu mwaka w'1919, nuvuga amasezerano ya Versailles mu 1920, tukagenda tuzamuka. Ni raporo nyinshi cyane rero. Tukagera mu 1931, muri za 1936, tukagera muri za 50. Ibi byose ni raporo n'ibitabo nasomye, nkaba nababwira yuko umuntu agenekereje ari hafi nk'amapaje akabakaba 1500. Muri ayo mapaje akabakaba 1500 nibwo nkuramo ibintu bimwe, noneho ngahitamo, maze kubona uburyo ubukungu buri muri izi nyandiko, nibwo natangiye gukora ibi biganiro byo kuri YouTube kugira ngo nsangire n'abantu barenze umwe amasomo ngenda mbivanamo mu gihe ubushakashatsi bwanjye bugenda butera imbere. Iyo rero akaba ariyo mpamvu twakoze ibiganiro byerekeranye no kuri YouTube muri urwego rw'ubushakashatsi. Ngarutse rero ku cyari cyaduteranije uyu munsi, nagira ngo mbibutse muri make iby'iyi komisiyo yasuye u Rwanda mu 1957. Ngiye kubigarukaho kuko kuri njye no mu bushakashatsi maze gukora, uyu mwaka w'1957 ni umwaka ukomeye cyane mu mateka y'u Rwanda n'u Burundi. Kuri njyewe niwo mwaka w'amahindura akomeye muri politike y'u Rwanda n'u Burundi. Kuri njye, nkurikije aho ngeze, niwo mwaka wa revolution yo mu Rwanda no mu Burundi. Mushobora kwibaza muti ni ukubera iyo mpamvu. Iyi mpamvu turayibona mu rupapuro rw'itangiriro nk'uko twabonye bushize rw'iyi komisiyo. Iyi komisiyo iratubwira neza ikiyizanye, noneho ariko ikabanza igatangira yerekana, ivuga muri make ku zindi komisiyo zayibanjije, ariko igiye kuvuga ku byerekeranye n'ubu butumwa, irabusobanura neza ikavuga ngo yari igizwe n'abandi, kuko ibi nongere mbigarukeho. Hari abantu benshi bagiye bavuga ko umuryango w'abibumbye wawugamye kubera iki. Kuri urupapuro bavuga ngo mandat de la mission de visite, ni ukuvuga ubutumwa. Ni kimwe na contrat bari bafite, bahawe ubuye butumwa bwanditse. Icyambere ndabivuga mu gifaransa kuko nshaka kugira ngo byumvikane. La mission de visite des Nations Unies dans les territoires sous tutelle de l'Afrique orientale 1957, quatrième mission chargée par le Conseil de tutelle de visiter le Rwanda-Urundi, a séjourné dans le territoire du 18 septembre au 10 octobre 1957. Elle a adopté le présent rapport le 30 novembre 1957 au siège de l'Organisation des Nations Unies. Ubutumwa bwo gusura bw'umuryango w'abibumbye busura intara z'indagizo zo muri Afurika y'Iburasirazuba wo mu 1957 bwari ubutumwa bwa kane. Ni ukuvuga ko habayeho ubundi butatu bwari bugizwe n'inama ishinzwe intara z'indagizo. Bukaba bwarabereye mu Rwanda no mu Burundi kuva ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa 9, ni ukuvuga Nzeri,
bukagerera ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa 10, ni ukuvuga Ukwakira mu 1957. Iyi raporo ikaba yaremejwe ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa 11, ni ukuvuga Ugushyingo mu 1957, ku cyiciro cy'umuryango w'abibumbye. Bagakomeza bavuga ngo iyi misiyo yari igizwe n'abantu bakurikira. Umuntu wa mbere wari ugize, wari unayiniyoboye, nagira ngo mbamenyeshe ko yari umwirabura, ni uwitwa Max Dorsanville, ukomoka mu kirwa cya Haiti. Haiti ari imwe mu bihugu bikennye ubu ngubu ku isi, ariko kimwe mu bihugu byigenze kuva kera by'abanyafurika bakomoka ku bacakara. Hakaba umugabo witwa Robert Napier Hamilton, ukomoka muri Australia. Hanyuma hakabamo umunyabirimaniya witwa Tan Maung. Hanyuma hakabamo n'umufaransa witwa Jean Sedil. Bakavuga bati mu nama yayo ya 836 yo ku itariki ya 9 Nyakanga 1957, inama y'umuryango w'abibumbye yafashe icyemezo 1714 giha mission, giha ubutumwa, gigakorana manda y'iyi komisiyo. Icyambere ndabivuga mu gifaransa kuko byanditse mu gifaransa, ariko nanabitse kwizi raporo ishobora kuboneka mu cyongereza uwazishaka ari wese. Agace ka A, d'enquêter et de faire rapport aussi complètement que possible sur les mesures prises dans le territoire sous tutelle pour atteindre les objectifs énoncés à l'alinéa B de l'article 76 de la Charte des Nations Unies en tenant compte des dispositions de la résolution 321 de l'Assemblée générale en date du... Voilà. Ikintu cya mbere ni ugukora enquête, bakareba enquête yuzuye ku buryo bugaragara, igaragaza ko Ububiligi cyangwa se Ubwongereza muri Tanganyika byuzuza neza inshingano byahawe na Charte des Nations Unies muri ya ngingo ya 76, nayo ndayibashyira kuri blog yanjye. Agace ka B, d'étudier en s'inspirant le cas échéant des débats du Conseil de tutelle et de l'Assemblée générale et des résolutions adoptées par ces organes, les questions évoquées à propos des rapports annuels de l'administration de ce territoire sous tutelle dans les pétitions reçues par le Conseil au sujet de ce territoire, dans les rapports d'émission périodiques de visites qui se sont précédemment rendus dans le territoire sous tutelle, et dans les observations faites au sujet de ces rapports par l'autorité administrante. Bagomba kwiga neza muri agace ka B, bahereye ku biganiro, ku mpaka bagiye bajya mu nama zabo za buri gihe, bagahera ku myanzuro y'inama ihora y'umuryango w'abibumbye n'ibyemezo yagiye ifata, bagahera ku bibazo byagiye bibazwa mu maraporo yose ya buri mwaka yagiye atangwa n'Ububiligi, bagahera ku bibazo bagiye bagezwaho n'abaturage bo mu Rwanda no mu Burundi, bakanahera kandi no kuri raporo zakozwe n'ubundi butumwa butatu bwabanje, kugira ngo barebe aho u Rwanda n'u Burundi bigeze, iyi ntara y'u Rwanda n'u Burundi igeze mu mwaka wa 1957. Ikindi rero bagomba gukora mu gace ka C, de recevoir des pétitions sans préjudice des décisions qu'elle pourra prendre en vertu du règlement intérieur du Conseil et d'enquêter sur place en consultation avec le représentant local de l'autorité administrante sur celle des pétitions qui appellent à son avis une enquête spéciale. Ni ukuvuga ngo bari bafite n'ubundi butumwa noneho bwo kuza bakakira ibirego by'Abanyarwanda n'Abarundi, bakabyakira, barangiza bakajya no bafatanyije n'umuyobozi w'Ububiligi bakajya kubireba bakabisuzuma, nubwo hano bavuga yuko batahita bafata ibyemezo muri rusange. Agace ka D, d'examiner en consultation avec l'autorité administrante les mesures prises
ou à prendre en vue de renseigner l'Organisation des Nations Unies la population des territoires sous tutelle conformément à la résolution 36.3 du Conseil en date du 8 juillet 1948 et à la résolution 754 8 de l'Assemblée générale en date du 9 décembre 1953 et de s'acquitter des tâches énoncées dans la résolution 311-8 du Conseil en date du 7 février 1951. Ni ukuvuga ngo bakongera kandi bagasuzuma bakanarebera hamwe n'ubuyobozi bw'Ububiligi icyakorwa cyose kugira ngo abanyarwanda n'abarundi bamenye uko umuryango w'abibumbye ukora, banamenye ko ari wo mu by'ukuri uyobora, bakerekana rero imyanzuro n'amatangazo byagiye bisinywa, bakabyerekana, uwabishaka nabyo arabishaka bibona. Agace ka d'adresser au Conseil le plus tôt possible un rapport sur le territoire sous tutelle, rapport où elle consignera ces constatations accompagnées des observations, conclusions et recommandations qu'elle pourrait juger bon d'y faire figurer. Donc, bagomba guhita bageza mu buryo bwihuse ku nama y'umuryango w'abibumbye ibyemezo, raporo yabo, ibyemezo bafashe, hanyuma bakanashyiramo ibyo babonye ndetse byaba bafite n'ibisubizo babiboneye nabyo bakababishyiramo. Mushaka kwibaza impamvu rero mukavuga muti niyihe mpamvu njye mbabwira yuko iyi mission yari imwe muri mission ikomeye cyane, nubwo nza kubigarukaho nyuma, ari nayo ndetse njye nita ko ariyo mission yazanye navuga amahindura akomeye mu mitegekere. Ibyo turabisoma ku rupapuro rukurikiraho, ariko mumenye yuko intambara ya mbere y'isi irangiye. Ibi ngiye kubivuga mu gifaransa kugira ngo bumve igifaransa babyumve, cyane cyane abanyafurika duhuje Afrika, hanyuma ndabivuga mu kinyarwanda. Je voudrais vraiment sincèrement dire à nos chers pas compatriotes mais les Africains, et souvent les plus nationalistes d'entre nous, je suis désolé de vous apprendre peut-être quelque chose de très différent de ce qu'on entend souvent, c'est que oui, l'Afrique se serait libérée de l'impérialisme, oui, l'Afrique se serait libérée du colonialisme. Mes chers amis, oui, mais je suis désolé de vous l'apprendre, trop peu. Vous pouvez vous poser la question pourquoi ? Parce que tout simplement, d'après mes recherches, d'après mes études, l'indépendance des pays sous colonie est la conséquence, et l'une des conséquences directes de la fin de la Deuxième Guerre mondiale. Tout simplement parce que les puissances coloniales qu'était l'Allemagne, qu'était la France, qu'était le Royaume-Uni, qu'était l'Italie, qu'était le Japon, ils se sont battus, ils se sont entretués, et qui a gagné réellement la Deuxième Guerre mondiale? Eh bien, c'est les Russes et les Américains. Les Américains étaient anticolonialistes pour ils ont leurs propres idées dont on ne va parler, idéologie ici, mais les Russes aussi étaient pour d'autres raisons anticolonialistes. C'est ce qui appelle d'ailleurs la guerre froide qui va avoir lieu. Ce qui fait que lorsque l'ONU, la Société des Nations Unies a été emandée, transformée en organisation mondiale, à l'Organisation des Nations Unies, la première des objectifs de la Charte des Nations Unies était l'anticolonialisme. Il fallait mettre fin à la colonisation, et ça c'était l'un des objectifs de l'ONU, et en même temps
les pays qui étaient encore colonisateurs n'avaient plus les moyens, ils étaient exsangues. Et à ce moment-là, c'est vrai qu'il y a des Africains et d'autres pays qui ont lutté pour leur propre indépendance pour des raisons diverses, parce qu'ils avaient été dans les armées des puissances coloniales, parce qu'ils ont vécu avec les Européens et compagnie. Mais si on devait mettre sur 100%, c'est pas loin de 1% de ce part. Mais la vraie décision a été prise et poussée par les Américains, poussée par les Russes et d'autres nouvelles puissances qui voulaient aussi un peu montrer leurs muscles, surtout que les puissances coloniales n'avaient plus de pouvoir. Mu kinyarwanda icyo nshaka kuvuga ni ukuvuga ngo ubwigenge bw'ibihugu bya Afurika atari n'u Rwanda gusa ntibibabaza abanyarwanda cyangwa se ngo bibabaze abarundi bumva ururimi rwacu. Tutitaye ku gihugu icyo ari cyo cyose muzumva ko hari abantu barwanye kuko tunakunda cyane barwaniye ubwigenge bw'ibihugu byabo, ariko nkurikije ubushakashatsi maze kugeraho kuri njyewe ubwigenge bw'ibihugu byari bikoranijwe icyo gihe mbere y'intambara ya kabiri y'isi byabonye ubwigenge gusa kubera yuko bitewe n'uburyo intambara ya kabiri y'isi yarangiye, kuko ibihugu byatsinze intambara ya kabiri, ibihugu byahuriye mu mujyi wa Berlin mu kwigabanya Afurika, twabonye biri mu Bufaransa, biri mu Bwongereza, biri mu Budage, biri mu iki byarwanye mu ntambara ya mbere y'isi, birarwana mu ntambara ya kabiri y'isi, baricana. Intambara ya kabiri y'isi yarangiye mu by'ukuri itsinzwe n'abanyamerika n'abarusiya, kandi abanyamerika bari bafite mu mitekerereze yabo, kuko n'abari igihugu cyari cyarakonejwe n'abongereza, bangaga ubukoloni bimwe biteye ubwoba kubera iyo mpamvu imwe, ariko bakanga n'ubukoloni bw'abafaransa, bw'abongereza n'abandi, kubera ko nta mpamvu babonaga bati ibihugu byaratsinzwe tuza no kubitabara. Niba dushaka kugira ngo twikore ubucuruzi, isi yose igomba kuba iri mu bwigenge kugira ngo buri muntu wese akore ubucuruzi n'uwashaka. Niyo mpamvu bashinze abarusiya nabo bakanga mu by'ukuri ubukoloni, kubera yuko nabo bari bafite izindi nyungu zabo zishingiye ku ngengabitekerezo yabo ya gisosiyaliste nabo bashaka gukwirakwiza mu isi. Bityo rero mu gushinga umuryango w'abibumbye mushya wari mu 1946 bawuha inshingano yo kugira ngo harangizwe ubukoloni ku isi yose. Ibyo byari mu nshingano z'umuryango w'abibumbye mushyashya. Ibihugu rero byigenze, niyo mpamvu muzabona ibihugu byose byigengeye icyarimwe. Noneho abantu baboneraho rero, noneho n'abari bafite ingufu nkeya, ingufu zigenda ziyongera, ariko kubera ko ibihugu nabyo byagomba kubarwanya nta ngufu byari bigifite. Ikindi kandi nta n'ubwo ibihugu byari bifite bamaze kugira ingufu ubwo ngubwo, ari byo abanyamerika n'abarusiya bari bakibishyigikiye, bashaka ko ibihugu byose biri mu bukoloni byigenga. 99% rero byazanye ubwigenge muri Afurika n'ahandi n'uburyo intambara ya kabiri y'isi yarangiye. 1% niryo ryagiye rituma ibihugu bimwe bibona ubwigenge mu 1957, 58, 59, twinshi 60. Kimwe n'u Rwanda rero, iyi raporo igiye kuza mu Rwanda, nagira mbanje babwire yuko habaye indi charte mu 52 yavugaga yuko ibihugu byose byahawe windagizo bigomba guhita byerekana uburyo bigatanga ingengabihe yuko ibyo bihugu bizahabwa ubwigenge byanze bikunze. Ikindi nuko mu masezerano yarasinywe n'ibi bihugu byari byahawe ibihugu bimwe hindagizo nk'Ububirigi ku Rwanda, byari byarabujijwe kuzigera na rimwe bitegeka ibi bihugu mu buryo bwimbitse. Ni kuvuga ngo ibyo bita assimilation, njya numva abanyamateka bamwe bavuga ngo Rwanda ndavuga mu Gifaransa, la Belgique a voulu assimiler les Rwandais et les Burundais. C'est faux, archi faux. Nubwo bari kubigerageza, bashatse no kugerageza rimwe mu raporo imwe muzo nzabashyira kuri blog yanjye, bashatse kugerageza rimwe kuvanga u Rwanda n'u Burundi na Kongo. Umuryango w'abibumbye tubahagarikira aho ngaho uravuga uti u Rwanda n'u Burundi nta bihuriye na Kongo. Kongo ni koloni yanyu, u Rwanda n'u Burundi bicungirwa n'umuryango w'abibumbye.
ni nayo mpamvu n'ibihano bimwe abantu bitwa nka barukiya bagiye bandika amabaruwa bibaza impamvu bitandukanye abakongomani n'abanyarwanda batayoboye kimwe cyangwa se batagira imisoro imwe, batagira ibihano bimwe, nuko nabo bari batari bumva neza yuko u Rwanda n'u Burundi byari bikoze intara yaragijwe Ububirigi butayorwaga kimwe na Congo. Icyo gihe rero hari habaye iyo charte yabwiraga resolution y'umuryango w'abibumbye yababwiraga ngo muduhe ingengabihe. Iyi raporo rero iza mu Rwanda murebe none ko bavuga raporo zose mwumvise ko bari ubutumwa bwa kane bagiye kwerekana uko ubundi butumwa butatu bubanza bwagenze kugira ngo mwumve uburyo ababirigi bari bwitware bari bategereje kwitwara ubu ngubu. Hariya bagenda bavuga mbese aho bagiye banyura bakagaruka ku rugendo rwabo, ariko njye icyo nshaka kugarukaho kuko ibi twari twabivuzeho, nagira ngo mwumve uko iyi mission ubutumwa bw'umuryango bw'iyi conseil de tutelle bwerekana uko imiyoborere, uko politike yagiye itera imbere mu ntara ya Rwanda Burundi. Kugira ngo byumvikane neza kuko ibyo mvuga uyu munsi muri iki kiganiro ni ibintu bikomeye cyane, umuntu abyumvise n'abakumvirana bishobora gutuma atumva amateka cyangwa se akumva ibindi yishakiye. Il peut être intéressant, donc le progrès politique. Donc ils vont examiner le progrès politique depuis la tutelle ou la tutelle des Nations Unies jusqu'en 57. Il peut être intéressant de rappeler tout d'abord certains commentaires faits par l'émission précédente sur l'évolution politique du Rwanda-Urundi et sa progression vers les objectifs définis par la charte. Ni ngombwa kandi byaba byiza ko twibutsa yuko mbere yuko tugira icyo tuvuga tubanza tukerekana uburyo politiki yagiye iyo mu Rwanda no mu Burundi yagiye itera imbere, yagiye yiyungura hakurikijwe intego z'umuryango w'abibumbye zishinzwe ibihugu ndagize. La première mission de visite de 1948, tout en exprimant son admiration pour l'action constructive des autorités tutélaires dans le domaine politique, n'a pu s'empêcher d'être frappé par le fait que l'évolution politique du territoire était conçue comme un processus d'une lenteur extrême et a conclu qu'il était souhaitable d'accélérer le cours de cette évolution. Mission ya mbere, ubutumwa bwa mbere bwo mu 1948 nubwo bwanejejwe n'igikorwa kigaragara cy'Ububirigi mu Rwanda, ariko bwatangajwe ku buryo bukomeye n'uburyo urwego rwa politiki rwo mu ntara ya Rwanda Burundi bwarandagaga ku buryo burenze urugero, d'une lenteur extrême, bya bindi byo kurandaga nkaho buhagaze mbese mu make, butanga umwanzuro ko ari byiza kandi byifujwe, bwagombye gushyiramo umuvuduko kugira ngo ubwo imiyoborere y'politiki yihute mu Rwanda mu Burundi. La deuxième mission de visite de 1951 a fait remarquer que l'évolution dans le domaine politique dénotait du retard. Elle a souligné que la participation des autochtones à la réalisation du plan décennal devait avoir pour corollaire une plus grande participation de leur part à l'administration des affaires du territoire et qu'en conséquence, l'administration se proposait d'adopter un plan de réforme politique
misiyo ya kabiri yo yabaye mu 1951. iyo iyo yavuze ko ikurikije misiyo ya mbere n'ibyo bari barayibwiye, yasanze ko harimo ubukererwe, mbese ko ibyo unuvuga ububirigi bwari mu maraporo bwatangaga bukavuga ko bugiye gukora ibi, bugiye gukora ibishoboka byose kugira ngo abanyarwanda n'abarundi bamenyere kwiyobora, kuko nicyo bari barashinzwe. Buhageze muri 1951 usanga ububirigi bwarakererewe, bambwira bati bwarakererewe, bitavuga bati ni ngombwa rero, nubwo ngo ububirigi bwabwiye ko ngo hari ingamba bwafashe ku myaka 10, ko kandi abanyarwanda n'abarundi batangiye gutangira gushaka kwiyobora, ariko mu by'ukuri muri 1951 bari bavuze yuko muri 1948 bahagera bavuze ko nta kigenda. Hageze muri 1951 baravuga ati dukurikije ibyo mwatubwiye mwarakererewe. Hanyuma ubwa gatatu rero, la troisième mission de visite de 1954 a estimé qu'il était regrettable que le progrès politique fût relégué au deuxième plan. Hano muri 50 muribuka ko iyi raporo twanayisuzumye yose, ko ni raporo nziza cyane muri 1954. Ubutumwa bwo muri bwa gatatu bwo muri 1954 bwo bwarahageze, bavuga ati birababaje, biteye agahinda kubona ko guteza imbere politiki mutigeze mubyitaho, ntabyo mwigeze mukora. Babwira ububirigi, ubutumwa bwa mbere bwaraje barabwira ati nta biragenda bigura intege bitewe ku buryo buteye ubwoba. Ubwa kabiri bubwira ububirigi, dukurikije ibyo mwatubwiye mwaratinze. Hanyuma bahageze muri 1954 basanga ububirigi ntacyo bukora ku rwego rwa politiki. Aha rero muhita mwumva bagarutse, mwibuke noneho ko muri bamaze gutora charte ivuga ko hari resolution y'umuryango w'abibumbye ivuga ko ibihugu bigomba gutanga amatariki kugira ngo abantu bamenye igihe bazigengera. Ubutumwa bwo muri 1954 buvuga ngo ababirigi bagombaga, icyo kintu rwose mucyumve neza, nayo mpamvu nabashe gusubiramo, ababirigi bagombaga kwerekana ko hari icyakozwe. Niyo mpamvu rero bavuga ibintu byinshi. Muri ibyo byinshi bavuga, guverineri akagerageza kubasobanurira ibyo bakoze, ko bashyizeho noneho conseil du vice gouverneur général, rwa rwego nababwira uri kuri rwamufashaga, yagishaga inama, ariko rwarimo abami babiri, u Rwanda n'u Burundi, agashyiramo n'abanyafurika bamwe barimo ngo umupadiri n'iki. Hanyuma ko batangiye gukora amarisite y'amatora, ko bashyizeho inama nkuru z'igihugu, ibyo byose rero bakagenda babigarukaho. Ikindi bavuga muri iyi ntangiriro ni uko bavuga ngo une de ces impressions est que dans le domaine politique, le Rwanda et le Burundi est à un moment important de son évolution. Iyi komisiyo nayo ubwabyo yarabivugira iti Rwanda n'u Burundi bigeze ahantu h'ingenzi hakomeye muri politike za turi muri 1957. Sans escompter du jour au lendemain des modifications spectaculaires et révolutionnaires, la mission, sans que le rythme de l'adaptation de la société traditionnelle du Rwanda aux idées et aux formes démocratiques modernes s'accélère, que l'évolution des conditions est telle que l'on peut s'attendre à ce que le territoire sous tutelle assimile un nombre croissant de réformes profondes qui assureront son passage d'un régime encore riche en vestiges féodaux à des institutions plus conformes aux principes démocratiques, et qu'il y a tout lieu d'espérer que la transition se fera avec un minimum de tension, de heurts et de difficultés. Iyi komisiyo twebwe dukurikije twabonye tuzi neza ko Rwanda n'Uburundi bigeze, bari bazi ko Rwanda n'Uburundi byo byose buzigenga ari mu gihe kitari kirekire. Turizera neza yuko nubwo ingorane zigihari, u Rwanda n'Uburundi bizagera ku bwigenge no kuri demokarasi nta makimbirane n'ingorane nyinshi bibaye.
ariko rero bagomba kugaragaza ibibazo bihari. Mu bibazo bagaragazaga bavuga ko nawe sindi bigarukeho cyane kuko sicyo cy'ingenzi twabivuze mu kiganiro giheruka, abatarabyumvise neza bagisubiraho, kandi iyi raporo ndahita nyishyira kuri blog yanjye murabibona hasi. Muri ibyo bavuga ati umuntu wese uje mu Rwanda mu Burundi il est frappé par le traditionnalisme et son esprit conservateur. Umuntu wese kanajya mu Rwanda umuntu ahita abona ukuntu le traditionnalisme et l'esprit conservateur. Abanyarwanda n'abarundi ni abantu bagendera ku muco ku buryo burenze urugero, kandi bakaba ari abantu batsikamye cyane ku mico yabo ya kera. Ikindi cya kabiri ni uko ababiligi bagerageje buhoro kugenda bahindura, bakavuga bati biragaragara rwose ko les réformes politiques, ni ukuvuga amavugurura ya politiki yabaye muri 1952, ashyiraho inama z'abenegihugu les indigènes, ni ukuvuga gukuraho burundu ubuhake n'ubugabire mu Rwanda no mu Burundi, gushyiraho gukoresha amatora bwa mbere, guhindura le conseil du vice gouverneur général, bakahindura ibinini bese ibyo bagiye bakora, k'ibyo byose byagiye bihindura imitekerereze. Ibyo ariko ntabwo nshaka kugera kuko twabivuzeho. Hanyuma icyo nshaka kugeraho ni uburyo ngewe mbere yuko mvuga kuri ya manifeste, ndagira ngo murebe, nagira ngo mbumvishe uburyo habayeho navuga ngo mu mateka y'u Rwanda kumvirana ku byerekeranye na manifeste y'abahutu n'icyo kuri iyi komisiyo. Nuvuga ngo nkurikije ubushakashatsi bwanjye, ibizwi ubu ni ukuri, ariko ntabwo ari ukuri kuzuye, kuko iyi raporo irabisobanura. Ces idées les idées démocratiques, les idées d'aspiration à la liberté, aux droits de l'homme, ces idées qui se retrouvaient déjà sous une forme ou l'autre de certains individus. L'on songe par exemple au thème défendu par les œuvres littéraires d'un auteur rwandais, Naigiziki. On trouvait plus récemment leur expression dans un document intitulé Manifeste des Bahutu, note sur l'aspect social du problème social indigène au Rwanda. Le gouverneur du Rwanda-Urundi, à qui la mission avait demandé s'il considérait que ce document représentait vraiment les vues d'un nombre appréciable de Bahutu, on ne saurait que l'avis d'individus isolés a répondu, ou ne serait que l'avis d'individus isolés, a répondu qu'à son avis, le manifeste était l'avis exprimé par un groupe encore restreint de Bahutu, mais qui reflétait une tendance confusément ressentie, sinon déjà entrée dans le domaine du conscient chez de très nombreux membres du groupe social. Nirembigaruka ko ndaza kwisobanura, nagira ngo mbabwire ikindi kintu hano gikomeye, kugira ngo mbabwire impamvu habayeho kumvirana amateka y'u Rwanda no kumva ukuri gucaka gase. Twongere twibukiranye neza, mwibuke ko iyi mission ari iya kane. Mwibuke ko turi 57 umwaka urimo urarangira. Mwibuke ko ubu ibihugu byinshi bimwe bizigenga. Mwibuke ko ababiligi bazi neza yuko Kongo mu myaka 2-3 izigenga, kandi bazi neza yuko bagomba kwerekana ko bakoze. Icyo bakoze ni iki? Uko bari bazi yuko iyi mission izaza mu mpera z'umwaka w'1957, basabye Conseil supérieur du pays
gukora rapport. Iyo rapport bagombaga gukora, mwibuke ko Conseil supérieur du pays du Rwanda rwari urwego rw'ubuyobozi bw'Ababiligi. Bakora motion. Bayandikira nde? Nta wundi bagomba kuyandikira, bayandikiye gouverneur, vice gouverneur général w'u Rwanda n'u Burundi. Ariko njyewe ntabwo nibwira yuko abanyarwanda bicaye gusa ngo bagiye gukora bakore inama, bakore raporo yekeranye n'ibyo bo bifuza, bataba bakayoherereza gouverneur gutyo gusa. Ni muri urwo rwego rero habaye ibintu bibiri. Nuvuga ngo mu Rwanda inama y'igihugu cy'u Rwanda, inama y'igihugu y'u Burundi byari bizi neza yuko u Rwanda n'u Burundi bizasurwa. Icyo guverineri yakoze nuko yifashishije izi raporo, nuvuga ngo iyi raporo yiswe mise au point, yafashwe iyi nama ya kabiri yo mwaka w'1957 yateranye kuva ku 16 kugera kwa 22 Gashyantare mu Rwanda. Iyi nama, iyi raporo y'iyi nama yiswe mise au point, no kuvuga ngo abanyarwanda n'umwami wabo bari batananiye muri iyi nama, bashatse kwereka Ababiligi aho ubutumwa bwabo ndagizo bugeze n'ibyo bifuza ko byakorwa kugira ngo u Rwanda rugere ku bwigenge ruteguye. Mureba amatariki bo iyi raporo yakozwe muri inama yabaye kuri amatariki mu kwezi kwa gatatu kurangira, hasigaye icyumweru kimwe ngo kurangira, bakora iyi raporo. Noneho ikiswe manifeste y'Abahutu, murebe itariki, ni ku itariki ya 24 z'ukwezi kwa gatatu mu 1957. Icyo ni cyambere. Ni musubira muri ya raporo naberetse n'uburyo babikurikiranya, muzasanga babanza manifeste y'Abahutu agakurikiraho n'izo point. Kuko ariko Ububirigi bwa guverineri w'Ububirigi yabyerekanye, yabanje kwerekana yuko mu Rwanda yabikoresheje, ashaka kwerekana ko mu Rwanda hari ibice bibiri bihanganye, kandi ibyo bice bya uko bimeze mu Rwanda. We yafashe urugero, nimuza no kubona muri raporo muzasanga ikindi gitangaje kirimo ntibavuga Uburundi cyane. Uburundi rwose wagira ngo uyi raporo ntibwayirebaga, kandi nyamara mu byo baswe turaza kubibona barabaye i Burundi igihe kirekire. Kubera ko guverineri w'Ububirigi yashaka kwisobanura agira ngo muri make abona amanota meza nk'umunyeshuri wari we wese, yafashe iyi note sur l'aspect social du problème racial indigène au Rwanda. Kuko icyo bita note, nayo mpamvu ngira ngo rwose icyo nge niti kinyoma gihagarare, nuko ababyishimiye bambabarire, abo bibabaza nabo mbiseguyeho, ariko abanditse uru rwandiko ntabwo bigeze barwita manifeste y'Abahutu. Icyo bo banditse
banditse note sur l'aspect social du problème racial indigène au Rwanda. Ni nacyo gihamya ko uwanditse uru rwandiko yarwanditse arusabwe. Kubera iki? Kuko ubundi note mu nzandiko z'ubutegetsi, mu nzandiko z'ubutegetsi ku nzego izo arizo zose, iyo umuntu agusabye akazi akavuga ati ndashaka kwiga ikibazo runaka, nzavuga imbwirwaruhame runaka, wenda ndashaka kubyerekeranye n'uburezi muri aka karere, ndashaka kumenya ibyerekeranye n'ubuvuzi, ndashaka kumenya ibyerekeranye n'ibi, umujyanama wawe muri urwo rwego agukorera note, ahubwira ati muri aka karere uburezi bumeze gutya, hari abameze batya, dore ibibazo uko bimeze, dore nuko byakemurwa, dore n'icyo wanavuga. Hano rero ikigaragara kuri ino ni ukuvuga ngo abanditse uru rwandiko si ubwa mbere barahuye n'ubutegetsi bw'Ababiligi, ibyo byo tubyemera kuko bari basanzwe bafite ari abantu bafite ibitekerezo kandi ari abarwanashyaka muri rusange b'ibitekerezo byabo, n'ikibazo cy'abahutu kibahangayikishe n'ibyo. Ariko Ububiligi bwanze yuko mu by'ukuri abanyarwanda cyangwa se abarundi bohereza izi nyandiko nka petition bakaziha iriya komisiyo, ahubwo barazisaba. Ni ukuvuga ngo niyo mpamvu mubona hano handitseho note sur l'aspect social. Ni ukuvuga nuko byanditswe kugira ngo guverineri w'Ababiligi azabona uburyo asobanura ikibazo. Ariko we si uko yabigenje, yafashe ya note ayihindura manifeste y'abahutu, ayihereza komisiyo yahindutse manifeste y'abahutu. Ikindi abantu batazi ni uko iyi manifeste y'abahutu ifite nayo izindi note. Ku buryo nk'iyo mu nzandiko zimwe na zimwe hari nk'aho uwitwa Aloys Munyangaju we waje kujya nyuma, kuko muri 1957 nta shyaka riravuka, ibyo nabyo mumenye, nta shyaka riravuka. Ibitangiye kubaho bizabaho nta mashyirahamwe y'abantu runaka, y'abasenga, y'abagira gutera, ko nta shyirahamwe, nta shyaka n'imwe rya politike riravuka, ibintu byose bizaba nyuma. Iyi rero muri iyi manifeste rero nzabakirira kuri blog yanjye, yari yasinywe n'abo bakurikira. Ni ukuvuga ngo harimo uyu Maximilien Niyonzima, Grégoire Kayibanda, Claver Ndahayo, Isidore Nzeyimana, Calliope Mulindahabi, Godefroid Sentama, Sylvestre Munyambonera, Joseph Sibomana na Joseph Habyarimana. Joseph Habyarimana uyu niwe Gitera ni izina yihimbye nyuma. We Gitera we na Rukeba. Gitera yatangiye kwandikira umuryango w'abibumbye, aho amenyeye ko Rukeba nawe yandikira umuryango w'abibumbye. Rukeba waje kuba perezida wa UNAR, yatangiye kwandikira umuryango w'abibumbye kuva mu myaka ya 51. Uyu Joseph Habyarimana rero wari warize mu seminari nto, yiga mu seminari nkuru, akaba ngo yari umucuruzi akanabumbisha amatafari. Niwe ubyiyandikira byo mu rwandiko rumwe yandikiye umuryango w'abibumbye. Niwe waje gushinga Aprosoma, nyuma yaje kwihimba rero Gitera. Ni umuntu nawe ubwe we ukeneye ikiganiro ku ruhande rwe Aprosoma. Nuvuga ngo abantu rero bose bateraniye aha, abenshi tuzabasanga nyuma muri za conseil general, ndetse bazajya no guhagarira ngo abahutu tuvuga ikibazo cyabo.
aricyo nashaka kuvuga si uvuga ngo uyu munsi ukurikije uko iriya raporo y'umuryango w'abibumbye ibisobanura, uko ibyerekana, ikerekana itandukana uvuga ngo muri make icyo iyi note yavugaga, yaravugaga iti ubwigenge bw'u Rwanda, icya mbere yibita manifeste y'abahutu itarigeze ibayo mu cy'ukuri, yagizwe nayo n'abayihaye iriya komisiyo y'umuryango w'abibumbye, hanyuma komisiyo y'umuryango w'abibumbye ikaba ariyo ibyandika, bikabyiswe gutyo guhera uwo munsi. Yavugaga ibintu bike cyane. Icya mbere ni uko yaravugaga iti nibyo koko ingoma, imikorere y'umuco wa kera ishingiye ku buhake n'ingoma ya cyami yaraciwe, ubuhake bwaraciwe, ariko haracyari ibisigisigi bitararangira. Ibyo bisigisigi bikaba bibangamiye abahutu muri rusange. Hakabamo, bakavuga ko abantu bagomba kugira uburenganzira ku butaka bwabo, bakavuga ko abantu bagomba kurekura amashuri, abantu bakiga nta vangura ribayeho. Kuko icyo gihe amashuri yari yaragenewe ababiligi, bari barayageneye abana b'abatware gusa. Hanyuma ikindi bakavuga yuko bo banemera yuko bazayoborwa, u Rwanda rwakomeza rukayoborwa n'umwami nta kibazo kirimo, ariko akaba umwami ukurikiza amategeko. Ni ukuvuga rero ko icyo bo bashyize imbere, bashyiraga imbere ibibazo by'abahutu muri rusange. Hanyuma ariko bakaba barabikoze basubiza ya raporo y'inama y'igihugu y'u Rwanda, iyo yari yakoze noneho indi raporo ivuga uko mugira ngo urabona, au seuil de son mandat le conseil supérieur du pays désire faire la mise en point suivante. Ni ngo mbere yo kurangiza manda yayo, conseil du pays yo irashaka kuvuga ibi bikurikira. Mbese nayo ndaza kwereka muzabyisomera, ntabwo ari nk'uko mbijyamo byose. Bityo bashaka kwerekana uvuga ngo ababiligi bagomba gukora ibishoboka byose kugira ngo bahereze ubutegetsi abenegihugu, batangire kwiga kuyobora igihugu cyabo mbere yo kubona ubwigenge. Ikindi, bagomba kureka abenegihugu bagatangira gukora imishinga yabo mu gihugu, nuvuga mu byerekeye amashuri, cyane cyane amashuri yisumbuye na za kaminuza, cyane cyane ko kaminuza ya Strida bari babemereye, bari bayimuye bakayijyana Albertville. Bakavuga bati ababiligi mbese muri make, mu rwego rw'uburezi, mu rwego rw'ubukungu, mu rwego rw'iki, iyi conseil supérieur du pays cyashakaga gukora kugira ngo u Rwanda rubone ubwigenge rwariteguye, ariko noneho ubutegetsi buhabwe abari barize muri icyo gihe. Ariko muri icyo gihe noneho bo basinye manifeste y'abahutu bakavuga bati ibyo byose twebwe ubwigenge ni ngombwa, ariko ntabwo aricyo cyihutirwa. Icyihutirwa ni ukugira ngo tubanze dukemure ibibazo, dushyireho amategeko, hanyuma tuzabe mu bwigenge twese tungana kandi dufite inyungu zingana, ubutegetsi tudakize ubukoroni bw'ababiligi ngo hanyuma dusigare ku bukoroni bw'abatutsi. Nkaba nagira ngo mbereke ngo ni bande bari bagize inama nkuru y'igihugu icyo gihe. Iyo mwitegereje neza musanga uyoboye inama nkuru y'igihugu muri rusange y'u Rwanda, ubwo i Burundi naho yari hari, hano yari Mutara wa gatatu Rudahigwa, hanyuma hakaba Mungarurire Pierre wari shefu i Kigali, hakaza Karekezi Alexis wari watokomoka i Kigali ngo wari communotable, hakaza Makuza Anastase wari communotable, hakaza Ndahiro wari chef Kigali, Kaberuka wari chef Kigali, hakaza Nshogoza François Xavier wari chef Nyanza, hakaza Padiri Bushayija, hakaza Kimonyo Ubardi wari chef Nyanza, hakaza Mpyisi
Ezra wari pasiteri unakiriho ubu ngubu umudivantiste, hakaza Abagirisha Claver. I Nyanza hakaza Munyakazi Simon wakomokaga i Nyanza, Mbanda Hormisdas wakomokaga Strida, hakaza Ndamage Alphonse wakomokaga Strida, hakaza Gashugi wakomokaga Astrida, hakaza Biniga wakomokaga Shangugu, hakaza Kayumba Ndera wakomoka Shangugu, Bwanakweli Prosper wo ku Kibuye, Butwatwa wakomoka ku Kibuye, Kayihura Michel wakomoka ku Kisenyi, Abe Mbandi w'imfura wakomoka ku Gisenyi, Kagira neza nawe umupadiri wakomoka ku Gisenyi, hakaza Birasa Deogratias wakomoka ku Gisenyi, hanyuma hakaza Rwabukamba, Kagabo, Rwaburindi na Hakizumwami bo mu Ruhengeri, hakaza Rwangombwa, Rwigemera na Karekezi barabashefu ibyumba, umwe ari mushefu ibyumba, babiri barabashefu ibyumba, hanya Karekezi na bari ibyumba, hakaza Gacinya François Runuya Servilien, hanyuma hano hakaza Afrika ngo wakomoka Sida akaba ari umunyeshuri na Musoni Boniface. Murana ko iyi nama y'igihugu yagizwe n'abantu 32 gusa muri ya raporo yo mu 1957 nicyo impamvu nashaka kwigarukaho uyu munsi, ikora nkaho manifeste bafashe ya note sur l'aspect social du problème racial indigène au Rwanda, ikibazo note ku kibazo cy'ubwoko bw'abanyarwanda, hagati y'ubwoko bw'abanyarwanda, n'umo gafatana ya raporo yakozwe n'inama y'igihugu y'u Rwanda, imwe ikaba manifeste y'abahutu, indi ikaba manifeste y'abatutsi, zibaza manifeste ebyiri. Ibi rero byakuruye amakimbirane, bitangira kuba intandaro, byabaye nka bombe atomique, kubera ko icyo gihe mu mapetisiyo yose nasomye kuva iyi raporo yasohoka yose, yaba ya Intare, yaba aya Parmehutu, yaba ya Prosuma, yaba yandi mashyaka, dore ko hariho amashyaka hari amashyaka ngubu tuvuga make, ariko hariho amashyaka agera kuri 13, 5 harimo nka 7 yagenda gahindura n'ibindi, ashyigikiye umwami andi nyuma ariko kugira ngo uzabone ishyaka ridashyigikiye umwami, ibyo byaje nyuma y'urupfu rwa Mutara wa gatatu Rudahigwa. Mbere nta shyaka na rimwe mu Rwanda cyane cyane ko amashyaka yose yavutse 59 itangira, hano 57 nta shyaka na rimwe riravuka, nta hariho bazi neza ko ubwigenge buri hafi, igisigaye no kumenya ngo tuzategura ubwigenge dute, cyane cyane ko i Burundi ho ikibazo naho hari amashyaka, ariko ubuyobozi bw'ubwami bugendera ku itegeko nshinga haba i Burundi haba no mu Rwanda, nicyo cyari gisubizo. Nta n'umuntu watinyaga ko ibyo bintu atari uko bizagenda. Icyo narangirizaho rero nashaka kubereka ni uburyo bimwe biriya by'imanifeste y'abahutu byakuruye navuga ngo kimbese byabaye, sinzi niba imvuze ijambo tsunami, inkangu yahise ihindura imitekerereze y'abanyarwanda muri rusange, baba abayoboraga igihugu icyo gihe, hanyuma ku buryo inama nkuru y'igihugu yageze aho igashaka no kugira ngo amoko abe yasibwa mu byangombwa by'abanyarwanda, hanyuma bayageza muri conseil général
ni ukuvuga u Rwanda ruhuye n'u Burundi ari abarundi barabihakana. Hanyuma ariko n'aba bari basinye iriya manifeste y'abahutu nabo bavuga ko ibyo bintu bitari byo, kuko byaba ari uguhisha igihe ubwoko bwaba butakiriho abantu batamenya niba abahutu mu by'ukuri barateye imbere. Nkaba nagira ngo mbereke imwe mu myanzuro y'inama nkuru y'u Rwanda ivuga ku byerekeranye na kiriya kibazo, ni uvuga notre travail peut être ainsi résumé: inégalité dans la répartition de charges publiques, abus et remèdes de ces abus, représentants des Bahutus, motu racial, motu social, impartialité du Mohamed, délégué des Bahutus et pétitionnaire. Ahangaha ariko icyo nshakatse kuberekera uyu mwanzuro w'inama nkuru y'igihugu cy'u Rwanda ni agaciro k'umutwe. Murebe uko byanditse, il est temps de songer sans toutefois retourner en arrière à la conclusion générale de notre travail. Mais rappelez-vous, le résumé donné plus haut concerne principalement, comme on peut le voir, la situation des Bahutus. Notre travail ne serait pas complet si nous n'envisagions également la situation des Batois. Je mets en discussion la question Mutwa. Iyi nama yiga kuri cya kibazo cy'abahutu irimo irangira, ivuga abayigize n'ibyo igomba kugeraho. Nagira ngo mbigaruke hejuru kuko wenda hari abatazabasha kubyisomera. Icya mbere kwari ukureba uburyo isaranganywa mu rwego rw'imyanya ya leta rutagira abo ruryamira, uvuga abahutu muri rusange bataryamirwa. Kureba amakosa cyangwa se imbogamizi cyangwa se kurengerwa kw'abahutu ni muti wabyo. Ikibazo cyerekeranye n'uwahagararira abahutu muri rusange ibwami, kumenya umuhutu nk'ubwoko cyangwa se umuhutu nk'urwego rw'imibereho y'abaturage, umuhutu racial, umuhutu social. Kureba ikibazo cyerekeranye n'uko umwami atagira ubwoko ahagararira, ni ukuvuga umwami si umututsi, si umuhutu, si n'umutwa. Hanyuma no kureba abahagararira abahutu n'abajya batanga ibibazo by'abahutu muri rusange, ni ukuvuga mbese abavugizi b'abahutu muri rusange. Noneho mu kurangiza inama bakavuga ati raporo yacu ntabwo yaba yuzuye tuvuze ibibazo by'abahutu gusa, ntitugire icyo tuvuga ku mwanya wahabwa umutwa. Ngira ngo hanyuma akabaza ati se murashaka yuko tufata ibyavuzwe ku batwa, ku bahutu, nabyo tukabe iby'abahutu bazabagezeho nabyo tukaba twabigeza ku batwa? Ni ukuvuga ngo imyanzuro izaba yafashwe yo kugira ngo iteze imbere abahutu, iyo myanzuro nayo ikaba yashyirwa no ku batwa. Murebe uburyo abantu babyitwara. Umugabo witwa Bicamumpaka aravuga ati tout ce que nous l'avons dit pour tout Munyarwanda. Nous avons vu qu'une seule race a le monopole en tout. Nous voulons l'étendre. Nous n'excluons pas le Mutwa. Bicamumpaka aravuga ati ibyo twavuze byose twavuze ku Munyarwanda uwo ari we wese. Icyo tubona ni uko ikibazo gihari ari uko ubwoko bw'Abatutsi bwihariye ibintu byose. Turumva twebwe ibyo twavuze, ntabwo ibyo twavuze ku bahutu byagezwa no ku mutwa, kuko ntabwo tuvangura abatwa. Muri Ndahabi, il se trouve au Rwanda 3 races. Abatutsi 14, Abahutu 83, et c'est ce grand pourcentage qui est oublié. Abatwa 1%, ce minime pourcentage a une avance en quelque sorte sur les Bahutus. Les Batwa ont un représentant auprès de notre roi. Je me demande si vous voulez dire que le Mobutu doit atteindre le Mutwa pour avoir sa situation actuelle améliorée. Iki nacyo nsoma izi nyandiko zose, iki nacyo ni ikintu cyantangaje. Ngiye kwanza nkabasobanura ngo muri Ndahabi waravuga ngo mu Rwanda hari amoko atatu: Abatutsi 14%, Abahutu 43%.
avuga ngo ikibazo ni uwo mubare munini wibagiranye ngo abatwa ni 1%. Ati uyu mubare muto cyane aba banyamuke baturi imbere muri make. Baturi imbere muri make, bari imbere y'abahutu. Kubera iki? Ngo kubera yuko abatwa bo bafite ubahagarariye ibwami. Imbere le mutwa a un représentant auprès du roi. Ati ntabwo tuzategereza umutwa kugira ngo dutere imbere. Non, je crois que vous m'avez mal compris. J'ai demandé s'il faut étendre la discussion faite sur la situation raciale des Bahutus, sur la situation sociale des Bahutus. Étendre sur la situation sociale des Bahutus, ouvrir une autre discussion spéciale à la situation sociale des Bahutus. Alors, mwanyibise nabi cyo nashaka kumenya niba izi nama turimo dukora niba kubyerekeye abahutu twazijyanira hamwe n'iz'abahutu n'iz'abatwa, cyangwa se niba ikibazo cy'abatwa kiziga ukwacyo. Niyonzima pour répondre à la question du président, je maintiens mon intervention de tantôt et la répète, puisque le Rwanda est composé de 3 races, ces 3 races doivent participer également aux affaires de leur pays. Il apparaît donc que tout ce qui a été dit jusqu'ici doit s'appliquer aussi aux Batwa. Je ne juge pas nécessaire d'ouvrir une autre discussion sur la situation des Batwa. Niyonzima avuga ko kuri we abantu bose bareshya ibyavuzwe ku Bahutu byakururirwa n'abatwa, ntiyagombe kuba inama igenewe abatwa. Padiri Kagira neza akavuga ngo agasoroma ibyo yavuze haruguru. Il reprend son intervention de tantôt, qui estime qu'il est inopportun d'étudier maintenant le problème de l'État. Il doit faire l'objet d'une étude à part. We uyu mupadiri akavuga yuko we bitaba biboneye kwiga ikibazo cy'umutwa ubu muri iyo nama, muri ibyo biganiro cyo cyazigwa ku ruhande rwacyo. Hanyuma le président akavuga ngo je trouve judicieuse de l'intervention des membres qui demande que tout ce que nous avons dit jusqu'ici au sujet des Bahutus soit étendu aux Batwa, vu que ce sont des membres qui ont présenté des revendications en vue d'obtenir une égale participation aux affaires publiques du pays, qui interprètent la portée du sens de leur manifeste. Ils en ont le droit. Nous constatons d'ailleurs tous que les Batwa se trouvent aussi dans des conditions désavantageuses. Je ne vois pas pourquoi la commission n'adopterait pas la proposition de certains membres, au sens de laquelle tout ce qui a été conclu soit aussi applicable aux Batwa. Uwariyoboye inama rero akavuga ati njyewe ndabona bikwiriye ari ubutabera ko ibyo abahutu basaba byahabwa n'abatwa, kubera ko ibyo abahutu basaba ari uburinganire mu miyoborere n'imibereho y'igihugu, ari nabyo biri muri manifeste yabo kandi bafitiye uburenganzira. Turabona kandi neza ko abatwa nabo bari muri ubwo buryo, muri iyo mibereho iri munsi y'abandi. Nkaba ntabona impamvu komisiyo yacu itafata umwanzuro kugira ngo n'abatwa nabo bagezweho ibyiza byaba byageze ku Bahutu. Uwitwa Bendantunguka we akavuga ati nous ne mettons pas le Mutwa systématiquement au second rang, tout au contraire. Le Mutwa a besoin d'une sollicitude toute spéciale à cause du degré d'infériorité de sa personnalité elle-même. Mais comme le Mututsi s'est toujours intéressé et s'intéresse au Mutwa, cela m'étonnerait pas que le Conseil supérieur se soit déjà occupé de lui. Je crois donc inutile de revenir en arrière sur la question traitée. Bendantunguka aravuga ati dushyira buri gihe umutwa inyuma twese. Tout au contraire. Non, ntabwo dushyira umutwa inyuma twese. Ibyo ni ukwibeshya.
umutwa nawe akeneye kwitabwaho, cyane cyane ko we ngo afite imiterere iri inyuma cyane. ngo ariko ngo kubera ko umututsi yamye iteka yita ku mutwa birenze, ngo ntibyamutangaza inama y'igihugu yararangije kwiga ikibazo cy'umutwa kera, akaba ari we yumva ko ari n'impamvu icyo kibazo kitagombye kwigwa. Mungarurire, je vois tout l'objet de notre étude sous deux aspects, le côté purement hutu, quant aux doléances qui ont été présentées et le côté social qui, lui, revêt une importance primordiale car il en va de l'avenir harmonieux de notre pays. Si je me mets sur le premier point, effectivement, la question du mouton ne doit pas se traiter ici. Par contre, comme ces deux aspects sont connexes, qu'il est aussi impossible de les séparer, c'est au comité de juger si le côté social de la question est à traiter également. Et dans l'affirmative, la question du mouton, tout indiqué ici, car il faut voir chez les trois races comment, par une répartition équitable, par une entente qui ne souffre pas de séparation, nous réaliserons notre plus grand objectif d'union de tous les Banyarwanda. Mungaro aravuga ati tugomba kureba ikibazo mu buryo bubiri. Hari ikibazo kirebana n'umuhutu ku giti cye, hakaba n'ikibazo kirebana n'ibyifuzo asaba mu rwego rwo gutera imbere mu rwego rw'imibereho myiza y'abaturage no mu rwego rwa politiki. Ati icyo ni ikibazo kimwe. Niba akavuga ati nubwo ntashyira ikibazo cya mbere hamwe n'icya mbere, avuga ati ikibazo cy'umutwa nacyo kigomba ntago cyagombye kwigirwa ahangaha, kuko hano turi muri komisiyo yashinzwe kwiga ikibazo cya manifeste y'abahutu ikibazo cy'abahutu batanze nyuma y'inama y'iriya komisiyo y'umuryango w'abibumbye. Ariko kuko ibyo bibazo byombi bihuye kandi bikaba bidashoboka kubitandukanya, ni komite igomba kureba ikibazo kijyanye n'imibereho myiza na kote sociale by'umutwa, kandi ikigamijwe akaba ari ukuzagira ngo aya moko atatu azabane mu Rwanda akore kugira ngo abanyarwanda bose babanire hamwe. Noneho Mungaro akavuga ko nubwo ikibazo cy'umutwa kitakwigwa muri iyi nama, ariko nibura ibijyanye n'ibyo ibyakomererwa abahutu cyangwa se uburenganzira abahutu bahabwa n'abatwa nabo bwazabageraho nubwo bitakwiga muri komisiyo. Président Kagame, tout en appuyant le membre Niyonzima, je rappelle à la commission que la question vise les trois races du pays et que même la première note relative à cette question, qui, d'après la rectification de M. Habyarimana au Conseil général du Rwanda-Urundi, a été appelée improprement manifeste des Bahutu, s'appelle plutôt note sur l'aspect social du problème social indigène. Aha rero naho nibyo byari nababwiraga. Abareba video murebe. Perezida aravuga amagambo akomeye cyane ahamye ibyo nahoze mbabwira mu zindi mpamvu, nuvuga ngo nshyigikira ibyavuzwe na Niyonzima. Ndibutsa ko iyi komisiyo yiga ikibazo cya hagati y'amoko atatu agize u Rwanda, agize abanyarwanda. Akavuga ko note ya mbere yerekeranye n'icyo kibazo nk'uko byavuzwe n'umwe mu babyanditse ari we Habyarimana, uvuga wa wundi Habyarimana Gitera ubu uri muri Conseil général ya Rwanda-Burundi, avuga ko babyise improprement manifeste des Bahutu, nyamara byaritwaga gusa note
sur l'aspect social du problème racial indigène au Rwanda. Ni ukuvuga ngo icyo barimo biga ntabwo ari manifeste y'abahutu kuko iryo si ryo ryari izina ry'urupapuro rwo ba Joseph Gitera na ba Kayibanda batanze, kuko icyo bari batanze cyitwaga note yerekeranye n'ikibazo cy'ubwoko hagati y'abanyarwanda, ntabwo bavuga ubwoko muri rusange. Akavuga rero dushingiye kuri iryo zina rya nyaryo, suite à cette dénomination, ni igisobanuro cyatanzwe n'umwe mu banditse iyo nyandiko yiswe manifeste y'abahutu atari ko bo bayise. Je trouve que la question débattoire peut être traitée dans cette commission qui en somme s'occupe de 3 races. Ndabona ko ikibazo cy'abahutu nacyo cyakwirwa kuko mu by'ukuri tuno twiga ikibazo cy'amoko uko ari 3. Monsieur l'abbé vient de dire que lors de la 13e session le Conseil supérieur a proposé une commission spéciale qui étudiera le problème mutuel. Nous autres avons parlé jusqu'ici de tout Munyarwanda. Ce que je préconise est qu'au sein du Conseil supérieur du pays, il y ait une commission permanente qui soit chargée d'étudier les relations humaines entre les races existantes au Rwanda et non uniquement des situations débattoires. Avant de clôturer cette session finale du comité le 7 juin 1958, le président demande aux membres de faire confiance au secrétaire et rapporteur du comité chargé de la rédaction du compte rendu des séances tenues par le comité. Kubera ko padiri amaze kuvuga yuko mu nama 13 y'inama y'igihugu y'inama nkuru y'igihugu batanze igitekerezo cy'uko habaho inama yakwiga ikibazo cy'umutwe ku ruhande rwe, twebwe dutangaje ko twifuje ko iyo nama, iyi raporo yacu n'amwe igeze muri komisiyo y'inama nkuru y'igihugu mu kwiga, aho kugira ngo bajye bashyiraho komisiyo ya buri bwoko n'iya buri bwoko, bazashyireho ikomisiyo rusange yiga ibibazo by'imibanire y'abantu bose, ni ukuvuga y'ubwoko bwose bugize abanyarwanda. Nuko iyi nama rero, iyi komisiyo yari yarashinzwe kwiga ikibazo cyari cyatanzwe na manifeste y'abahutu, ibirangiye ku itariki ya 7 Kamena mu 1958. Hanyuma perezida wayo akaba yaritwaga Bagirishya, hanyuma uwari ushinzwe le rapporteur akaba Mungaburire. Mbere yo kurangiza rero ndagira ngo mbereke isuzuma n'isesengura nakoreye ziriya nyandiko hagati ya mise au point yari yagaragajwe nk'aho nabyo na gouverneur général ko ari manifeste y'abatutsi, na n'iriya note, no kuvuga ibitekerezo ku miterere y'ikibazo cy'ubwoko hagati y'abanyarwanda, ntabwo ari manifeste y'abahutu, n'abashyira bari abayanditse. Dukurikiye ku magambo umuntu agenda afata nko muri rusange, dufata urugero tugiye kureba muri mise au point, ni irihe jambo riza kenshi muri mise au point. Ijambo noir ni ukuvuga abirabura cyangwa se africain riza inshuro 27. Ijambo civilisation rikaza inshuro 27. Ijambo libre cyangwa se liberté rikaza inshuro 27. Ijambo égalité rikaza inshuro 27. Ijambo primaire ni ukuvuga école primaire, amashuri abanza, ikaza inshuro 27. Umwami inshuro 27. Hasi ni ukuvuga ngo aya magambo witegereje neza, aya magambo ya mbere abirabura cyangwa se abanyafurika, civilisation, libre ni ukuvuga indépendant, kubaho mu bwigenge, uburinganire, amashuri abanza, umwami, niyo mise au point yashyiraga imbere.
hanyuma amagambo akurikiraho ugasanga haza inshuro makumyabiri n'ebyiri hazamo ubwoko hasi, ariko hano nkaba nagira babwire ko rya jambo hasi rivuga akenshi iyo ryasohokaga muri mise au point bashaka kuvuga itandukaniro hagati y'abirabura n'abanyafurika, mu gihe iyo rya jambo ryakoreshwaga muri iriya baruwa yiswe manifeste y'abahutu ryabaga rishaka kuvuga bitatu, kimwe itandukana hagati y'abirabura, ivangura hagati y'abirabura n'abazungu, n'irindi itandukaniro hagati y'abahutu n'abatutsi. Ijambo u Rwanda rikaza inshuro 22, ijambo liberté ushobora kurivanga na libre rikaza inshuro 22, amashuri yisumbuye 22, droit no kuvuga uburenganzira inshuro 22. hanyuma hagakurikiraho ijambo autonomie riza inshuro 21, uburezi education inshuro 20, droit en tant que uburenganzira, colonisation inshuro 16, progrès inshuro 16. Muri make muri mise au point nta jambo hutu ririmo, nta jambo amete ririmo, nta demokarasi irimo, nta tutsi, nta jambo rivuga loi, nta jambo justice ririmo, nta independance, nta paix, nta guerre, nta toi, nta onu, nta république, nta monarchie, nta na ethnie, nta na imperialisme birimo. Wajya kuri ku magambo yakoreshwe cyane muri iriya manifeste y'abahutu, ijambo riza inshuro nyinshi ni ijambo hutu, inshuro riza inshuro 41. Byenda umuntu yavuga ati birumvikana ko bavugaga ikibazo cy'abahutu. Ikindi kiza ijambo rikurikiraho ni social, nuvuga imibereho myiza y'abaturage, inshuro 24. Hakurikiraho ijambo race riza inshuro 14, nubwo muri mise au point riza inshuro 22, nubwo twabonye ko bitavuga kimwe. Belgique, mu gihe muri mise au point ijambo Belgique cyangwa rifite na Belgique riza inshuro 1, muri manifeste y'abahutu riza inshuro 14. Économique inshuro 11, muri enseignement inshuro 10. Ubona rero ko murebye amagambo, icyo nashaka kubagezaho nuko mu kurangiza kuri njyewe iyi mission y'umuryango w'abibumbye niyo yazanye amahindura akomeye mu rwego rwa politiki. Tuzagenda tubibona nk'uko nabibabwiye, mwabonye yuko bari basuye ahantu henshi hatandukanye, ariko iyi raporo nimuyisomera muzasanga ko wagira ngo u Rwanda ni rwonyine rwari rwasuye kandi bari basuye intara yose. Nkaba nagira ngo mu kurangiza uyu munsi mbamenyeshe ko ibyakurikiye nyuma byose kuva muri 57, ibitekerezo bya politiki byose kuva muri 57 byagendeye ku bitekerezo byasohotse muri mwaka 37 muri izi nyandiko ko ari ebyiri, ari nabyo ibyo bitekerezo byabyaye amashyaka menshi yavutse kuva muri 59 kugeza akenshi n'uyu munsi. Ikibazo umuntu ashobora kwibaza uyu munsi mu mateka no kumenya mbese byabaye byiza, ntibyabaye byiza, mbese byakuriye ingorane, ntibyabaye ingorane. Uko turi mu mateka
tukaba tutaragira 59, nta umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa ntaratanga, ubwigenge ntiburaza, repubulika ntiziraza, za kamarampaka ntiziraza, repubulika ntiraza, ntabwo turagera kuri repubulika ya mbere, ntabwo turagera muri 73, nta nubwo turagera muri 90, nta nubwo turagera muri 94. Murabona ko inzira mu mateka turimo twigira cyari ndende, ariko icyo nkomeje kubiziza nuko ubucukumbuzi dukora nkuko twaberetse tugitangira aho ko duca ruhinga nyuma atari ukwanga kubika umutwe mu byanditswe n'abantu, nuko uko tugenda dusoma ibitarasomwe, uko tugenda tureba mu maraporo dushobora kuba twarirengagizaga mbere, ni nako tugenda turushaho kumenya ninde wakoze iki, ninde wavuze iki, ninde. Uyu munsi rero tugiye guhagarikira ahangaha isomo ry'uyu munsi, mbabwira yuko nkirangiza kuritegura muhita munaribona kuri blog yanjye no kuri YouTube. Hanyuma icyo ningingira buri munyarwanda wese nuko kugeza uyu munsi hari ibibazo byinshi ngiye ku giti cyanjye nibazaga nashubije muri ubushakashatsi, hari n'ibibazo byinshi nkibaza ngomba gusubizwa n'ubushakashatsi. Ababikurikirana impamvu mbibereka no kugira ngo mu gihe cyose ibyo umuntu aba atavuze mu kiganiro cy'isaha imwe cyangwa ebyiri mube mwakwisomera, mufate umwanya. Ni byinshi gusoma page zirenga 1000, kandi ubwo turacyari hagati uko izakurikiraho no zirenga umubare w'izo ni byinshi cyane, nsaba no gusaba ibitabo byinshi, ariko ntimugacike intege kuko nta burozi bubi bubaho nk'amateka yigishijwe igice. Ni ukuvuga ngo ufite bike mu burezi birazwi, uzi bike atanga bike cyane, udafite icyazi araroga. Ni kuri ayo magambo rero ndangirijeho, mukomere, ntimwibagirwe niba mubona ibiganiro bifite akamaro, ntimwibagirwe kugira ngo kuba mwabyirerekanya, ndetse abenshi ntimukajya mwibagirwa no gukanda kuri ka kabuto ko kugira ngo mwiyaboneshe, kugira ngo igihe dukoze ikiganiro gishyashya, cyane cyane ko ushobora gutwara igihe, ntabwo twahora tuvuga ngo tuzaza kwa gatandatu cyangwa se igihe runaka, bishobora kuza muri 15 mu byumweru 3, kugira ngo namwe ibiganiro twakoze mubibone, kandi noneho mubonereho natwe kubaza ibibazo kugira ngo tumenye ibyo tutasobanuye neza, ibyo tutasomye neza, ibyo natwe twumviranye, kugira ngo umuntu mu kiganiro gikurikiraho azabikosore. Murakoze cyane rero.